ninde uri bufatanye na Yesu wakwambuka Yorodani mana yanjye ndengera mbe muri bake beza tugeze i Kadeshi wabo w'intumbi nyinshi ngiyi Kanani nziza hano imbere yacu ninde uri bufatanye na Yesu wakwambuka Yorodani mana yanjye ndengera mbe muri bake beza dusigaje intambwe imwe nitwitere i Kanani intwari zirasigaye inyenyeri twishimiraga zizimiriye mu mwijima ibyavuzwe n'abahanuzi nibyo biri gusohora dusigaje intambwe imwe nitwitere i Kanani intwari zirasigaye inyenyeri twishimiraga zizimiriye mu mwijima ibyavuzwe n'abahanuzi nibyo biri gusohora uku ni ko Uwiteka avuga niyo ntwaro intwarane ku rugamba zigomba gukoresha icyubahiro cy'umuntu mu basigaye nta mwanya Bibiliya gusa niyo muyobozi wacu uku ni ko Uwiteka avuga niyo ntwaro intwarane ku rugamba zigomba gukoresha icyubahiro cy'umuntu mu basigaye nta mwanya Bibiliya gusa niyo muyobozi wacu dusigaje intambwe imwe nitwitere i Kanani intwari zirasigaye inyenyeri twishimiraga zizimiriye mu mwijima ibyavuzwe n'abahanuzi nibyo biri gusohora dusigaje intambwe imwe nitwitere i Kanani intwari zirasigaye inyenyeri twishimiraga zizimiriye mu mwijima ibyavuzwe n'abahanuzi nibyo biri gusohora turasabira abahungabanya Siyoni ababarakare bayobeje muhumuke murebe ubu butumwa nibwo bucura rwose mugaruke vuba dore tugiye gutaha turasabira abahungabanya Siyoni ababarakare bayobeje muhumuke murebe ubu butumwa nibwo bucura rwose mugaruke vuba dore tugiye gutaha gupfira muri Yesu nta mahirwe arutayo impuhwe n'urukundo uzanire kugambanira ukukuri namenye uzaturinde gusubira inyuma ngo tuve muri uyu murimo gupfira muri Yesu nta mahirwe arutayo impuhwe n'urukundo uzanire kugambanira ukukuri namenye uzaturinde gusubira inyuma ngo tuve muri uyu murimo